Reba kandi wumve isi dutuye. Numva ko ngo ari indangamuntu na perimi cyangwa se byari byaraguyemo. Agenda agiye gukora kwa Rujugiro, ageze kwa Rujugiro asanga Rujugiro ntarabyuka, ntiyakimutegereje, ahura n'uwitwa Mapasi, ati bite mugabo, ati ni byiza, ati bite, ati ngenze kureba Rujugiro ngo njye gukora, ati mfite akazi kihuta ngwino nkwereka ikiraka. Ubwo ngo bajyana aho ku bwiherero, ariko nyir'urugo we ngo yari akiryamye. Reba kandi wumve isi dutuye. Nanjye ikibazo nanjye nabonye kingwiriye, nanjye numvise bari kubara inkuru nko mu masanzure aho ngaho, aho saa tatu nyine niho byari bigeze. Numva bari kuvuga undi mugabo niwe waguyemo, nanjye ndi mu cyate. Birangije mbona baje kunshyikira na moto ninjye kureba ko ari we, ndangije nsanga ni we, ngo ni ibyangombwa byari byaguyemo muri wese nyine. Reba kandi wumve isi dutuye. Ibintu byo gukorangira ikiraka baragenda, uwo mugabo wamujyanyemo akaba yitwa Nsabi. Nuko nyine abapolisi barangije wese barayimenagura, bashyiramo ababishinzwe bamukuramo, iyo wese ikaba ari iya metero 25. None abana nanjye mfite ni 6, ntabwo nabona uko mbifasha, nkaba ndi gusaba nanjye ubuyobozi ko nanjye bareba ikintu bamfashamo, kuko nanjye nta mbaraga mfite zo kubahahira, barubahahira ni ubagiye, ntabwo nabona ubushobozi bwo kubahahira. Perime y'imodoka yari asanzwe ari umucancuro, n'inzara yabimuteye ntabwo waburara kabiri ngo ureke kujya gushaka ntacyo cyatungura. Reba kandi wumve isi dutuye. We yamanutse muri wese ngira ngo azi ngo ni hagufi, ariko biba ngombwa ko agerayo umugozi uracika asubiramo arapfa. Nuko rero ubwo none ubu bazana za marine zimukuramo, ariko mana nta kuntu bameze, ni nayo bakimuka bameze nabi, mbega ubu sinzi n'ubu nimba babona n'icyo bashyira ku ziko. Ubwo twasabaga ubuyobozi ngo bugire icyo bubafasha, n'abana afite nta nubwo yabashobora no kubarera rwose. Ubu bwiherero yaguyemo bwari bufite nka metero 25, nta kuntu yari abayeho pe, nako hano nta n'umuntu uriho twese nuko, ariko bo nyine kubera n'abana benshi kandi aribwo mbanakimuka, urabona ko inzu itaranuzura, urumva nta nubwo naho guhaha ntibanahazi, uretse nk'iyo babonye umuntu akabajyana. Ntabwo bahazi hano aho duhahira ntibahazi, uretse nkatwe tuba tuhamenye tukabajyana iyo mu Kirimburi tukajya hehe, ariko ubundi nta kuntu babayeho pe. Ubuyobozi bwose bukoze neza bwamufasha, bwamuha inkunga akabona uko atunga abana bakaniga mbega. Reba kandi wumve isi dutuye. Numva ko ngo ari indangamuntu na perimi cyangwa se byari byaraguyemo. Agenda agiye gukora kwa Rujugiro, ageze kwa Rujugiro asanga Rujugiro ntarabyuka, ntiyakimutegereje, ahura n'uwitwa Mapasi, ati bite mugabo, ati ni byiza, ati bite, ati ngenze kureba Rujugiro ngo njye gukora, ati mfite akazi kihuta ngwino nkwereka ikiraka. Ubwo ngo bajyana aho ku bwiherero, ariko nyir'urugo we ngo yari akiryamye. Reba kandi wumve isi dutuye.